Reka nongere mbahe ikaze mwese mukurikiye ikiganiro 10 tonight kuri TV 10 mu makuru ya sinema uyu munsi ndibuze kubanyuza mu byaranze sinema muri uyu mwaka wa 2021 mbibutse bimwe mu bihe byaranze uruganda rwa sinema yaba hano mu Rwanda iwacu ndetse no ku isi hose gye turi kubana nitwa PARU ntwara washe baye really yeah bahita the little pussy the what oh le pussy oh yeah That's what I say, man. Duhereye iwacu mu Rwanda muri uyu mwaka wa 2021 sinema iracyakomeje kwigaragaza no gukundwa yaba mu Rwanda no hanze yarwo dore ko muri uyu mwaka aribwo umunyarwanda witwa Mutiganda wa Nkunda aribwo yegukanye igikombe cya filime yanditse neza kuri filime ye ya Nameless mu iserukiramuco rikomeye hano ku mugabane wa Afrika ari ryo Fespaco gusa iri serukiramuco akaba atari ubwa mbere umunyarwanda aryegukanye dore ko muri uyu mwaka nabwo umunyarwanda kazi witwa Kantara Magahigiri nawe yegukanye igihembo muri iri rushanwa rya Fespaco ku bwa filime yise Ether Reality iyi filime ikaba yaranatwaye n'ibindi bihembo bitandukanye ku migabane itandukanye politike za festival iyo bakohereje mera ko bwa ko filime yabaye selected bakubuza kubitangaza kugeza igihe bazakora press conference bakabitangaza ariko byarananiye kwihangana kwihangana taranze mamagara umuntu wese ugaberwa bake mama ntakiriho niwe muri uyu mwaka kandi nibwo hatangajwe ko filime yiswe Settling y'umunyarwanda kazi Amelia Umuhire ndetse niyitwa The Young Cyclist ya Yuhi Amudi zigiye gutangira kwerekanwa kuri televiziyo ya Al Jazeera ibi bikaba ari bimwe muri byinshi byashimangiye umuvuto ku sinema nyarwanda iriho mu iterambere amaserukiramuco ya sinema menshi yagiye aba hano mu Rwanda aha twavugamo Trophée Francophone du Cinéma yabereye mu Rwanda mu nzu y'Intare Arena iri serukiramuco rikaba ryaritabiriwe n'ibihugu byinshi bitandukanye harimo no Rwanda dore ko harimo na filime nyinshi nyarwanda zerekanwa mu bikombe 9 byahatanirwaga kimwe nicyo cyasigaye mu Rwanda gihabwa Joel Karekezi kuri filime ye The Mercy of the Jungle iki gikombe akaba yaragihawe nk'umuyobozi w'iyi filime cyangwa se director muri ibi bihembo kandi bibiri byagiye muri Tunisia kimwe gitaha muri Maroc ikindi kijya muri Burkina Faso hari icyatashye muri Canada ndetse na bibiri byagiye muri Liban ndetse na bibiri byagiye muri Liban harimo n'icya filime ndende y'umwaka filime yatwaye iki gikombe yitwa Kafarnaum ya Nadine Labaki wo muri Liban Iki gikombe cya filime ndende y'umwaka kandi iyi filime Kafarnaum ikaba yaragihataniraga na The Mercy of the Jungle ya Joel Karekezi. Hari n'izindi filime zahataniraga ibi bihembo 9 twavuze haruguru zirimo Imfura ya Samuel Ishimwe, Europa ya Kivu Ruhorahoza, ntitwakwibagirwa kwibutsa ko kandi uwo ari umuyobozi w'akanama nkemurampaka nawe yari umunyarwanda witwa Karore Karemera. Siri serukiramuco gusa rya sinema ryabereye mu Rwanda kuko muri uku kwezi turangije kwa 12 nibwo iserukiramuco rya sinema ryitwa Mashariki African Film Festival ryasorejwe mu nzu isanzwe yerekanirwamo filime ya Canal Olympia Muri iri rushanwa filime 57 nizo zerekanwe muri filime zirenga igihumbi zari ziyandikishije muri izi filime kandi harimo filime zirenga 26 z'abanyarwanda harimo n'iz'uruhererekane Aha twavugamo Nameless ya Mutiganda wa Nkunda, Ether Reality ya Kantara Magahigiri, The Drop ya Ndacyayisaba Jean-Pierre, Chicken ya Deus, Ibwiza ya Nahimana Clemence. Iyi filime Ibwiza kandi ikaba nayo iri muzerekaniwe mu nzu ya Canal Olympia mbere y'uko iri serukiramuco risoza. Mu mafilime y'uruhererekane y'abanyarwanda yari ari muri iri serukiramuco twavugamo Ejo Sikera ya Niyo Yita Roger ndetse n'impanga ya Fleury Legend. Tukivuga kandi kuri Fleury Legend aha nababwira ko uyu mugabo nawe muri uyu mwaka we n'umugore we bahavu Jeannette ari ubwo bibarutse imfura yabo umwana w'umukobwa bamwita Amora gusa nyuma yuko abantu benshi bashimishijwe n'iyi nkuru nziza dore ko uyu muryango wa Fleury n'abahavu bari babigize ubwiru Fleury yaje kubwira abantu kuri status ye ya WhatsApp ko mbere yuko ubasura ugomba kubanza ukababwira bitari ibyo ukazakirwa n'imbwa yabo yitwa Atlas Lens dore ko isigari inshuti magara ya Amora gusa nubwo nkeka ko yarari gutebya nyamuneka kwirinda biruta kwivuza
tukiri hano mu Rwanda kandi nababwira ko nyuma y'inkundura y'abakunzi ba filime y'uruhererekane yitwa The Secret babazaho season yayo ya gatatu igeze dore ko yari imaze igihe isoje season yayo ya kabiri uyu mwaka rero ikaba aribwo yasohoye season yayo ya gatatu nubwo yatangiye isa n'iyahindutse ndetse bikanasakuza gusa uko yagendaga yigira imbere niko abafana bayo bakomezaga kuyisobanukirwa ndetse no kuyikunda kurushaho ntabwo gari andi mafilime menshi twari twarababonyemo so twabonye muri The Secret ariko bita biboostinga cyane muhita mufata imitima y'abantu batari bakeye actually turabakozi babikunda bakora ibintu bakunda turi passionate rero biratworohera kwactinga plus twikozemo ikintu cy'umuryango rero kuba connected ntago bigoye kuba professional ni ibintu badutoje mu kuva mu ntangiriro aba director bacu nibyo bahoraga batubisaba gukora we get along tukabikora neza Mbere yuko dusoza amakuru yacu yaranze sinema hano mu Rwanda reka mbibutse ko muri uyu mwaka aribwo uwari umuyobozi w'urugaga rwa sinema bwana Johnny Kwezi yeguye ku nshingano ze nyuma y'igihe gito yeguye uwari umwungirije bwana Wirindahiro agatorerwa kuyobora uru rugaga mu myaka itanu iri imbere saya matora gusa yabaye ariko mu buyobozi bw'uruganda rwa sinema mu Rwanda dore ko n'uwari umuyobozi w'ihuriro ry'abanditsi bwana Aaron Niyomungeri nawe yongiye gutorerwa kuyobora iri huriro ry'abanditsi ba filime mu Rwanda Reka makuru yacu yo mu Rwanda tuyasoreze ku nkuru yababaje benshi y'urupfu rw'umunyabigwi mukesha batwari Dismas uyu mugabo akaba yari mu basusurukije abanyarwanda kuva mu bihe bya kera yaba mu ikinamico muri filime ndetse no mu buryo yamamazaga akaba yarakundwaga n'imbaga nyamwinshi y'abanyarwanda uyu mugabo rero mukesha batware akaba yaratabarutse muri uyu mwaka wa 2021 reka dukomeze kwihanganisha umuryango tugiye hanze y'u Rwanda hano twababwira ko uyu mwaka wari urimo byinshi muri sinema gusa bike twavugamo n'agahigo ka filme yitwa Spider-Man No Way Home iyi filime ikaba yarakoze iby'izindi filime zari zarananiwe kuva mu mwaka wa 2020 iyi filime ya Spider-Man No Way Home nyuma yuko ari itegerejwe n'abantu benshi yaje gusohoka muri uku kwezi turi kurangiza geza kwa 12 gusa nyuma y'ibyumweru bibiri gusa yari imaze kwinjiza amafaranga angana na miliyari y'amadolari y'amanyamerika kuva mu mwaka wa 2020 nta filime yari yinjiza miliyari y'amadolari y'Amerika iyabiherukaga ni Avengers Endgame yinjije miliyari ebyiri n'ibihumbi 798 n'imisago iyi filime ikaba yarasohotse mu mwaka wa 2019 muri uyu mwaka kandi nibwo umukinnyi wa filime witwa Alec Baldwin yarashe bamwe mu bo bakoranaga umwe ahasiga ubuzima undi ajyanwa kwa muganga mu bitaro ibi biza kuba inkuru ndende uyu mugabo Alec Baldwin ubwo yari mu ifatwa ry'amashusho ya filime yari arimo arakinamo yitwa Rust yarashe uwayoboraga amashusho witwa Haliana Hutchins uyu mugore yahise yitaba imana gusa ubwo yaraswaga isasu ryamuciyemo rifata n'umuyobozi w'iyi filime Joe Souza gusa uyu yajyanywe kwa muganga yitabwaho Alec Baldwin yavuze ko atarazi ko imbunda yakoresheje irimo amasasu dore ko bari bayimuhaye ariyo gukoresha muri acting gusa bibagirwa gukuramo amasasu wari ushinzwe imbunda yavuze ko iyi mbunda yakoresheje yayishyize ku ruhande ngo atayivanga n'izindi kuko yagombaga kurashishwa hanze gusa wayihereje Alec Baldwin niwe yagize ngo yayishyize ukwayo ngo aba ariyo bakoresha birangira iteje ibibazo amakuru yaranze umwaka yo ni menshi cyane gusa reka nyahiniraha mvuga nti nkuko sinema nyarwanda yakoze cyane muri uyu mwaka dusoje ndifuriza abakozi ba sinema mu Rwanda gukomeza gukora cyane no gukotana ku ruhando mpuzamahanga uyu mwaka wa 2022 dutangiye uzasigura uruganda rwa sinema nyarwanda ruri muzikomeye muri Afrika ese ubundi wavuga ku isi yose erega byose birashoboka bisaba gukora gusa nge nitwa Rukundo PARU nifurije umwaka mushya muhire abanyarwanda twese reka nsoze mbwira abakozi ba filime nyarwanda bari mu ngeri zose nti write shoot edit repeat they will surprise you damn right she will surprise okay